nitwa Norbert Regero abenshi banzi nka digidigi iteka nezezwa no kubona abantu bashimishwa no kureba ibyo nakinye ariko ibanga ni rimwe iryo banga nta rindi ni zacu.tv.com ese waruzi ko ushobora kureba filime nziza kandi z'intoranwa nta mafaranga utanze nta kindi usabwa ni ukwiyandikisha kuri www.zacu.tv.com cyangwa ukadownloadinga application ya Zacu TV muri telefone yawe. Downloadinga application ya Zacu TV nonaha maze ubashe kwirebera filime nziza na katuni zibereye abana. Zacu TV. Nawe ndebera ndebera biriya n'ibiki ndebera utegereze ushishoze wowe ugifite amaso mazima. Nari bizi rwose kusohoka umurore igitomati ndi umugabo ushaka iki ntuzongere kujya umbwira ngo umukobwa wanjye izina rye urarize Nadine. Maze iminsi ukora urashaka kundaza muri salo kugira ngo imibu n'imbeho binteranire arewe maze uragira ngo nange nkukingurira nindagize umpandagure kubera na byose nabimenye nawe nkingura ubundi wambabari koko ugatuza ukicara hariya ubundi ukamara ikindi kibazo nkagikemura amahoro umva nkubwire iki ni ikibazo cy'umugore n'umugabo icara hariya ubundi nkikemurire urumva muyo iyi koridoro ubona ifunze niyo nzira ngomba kunyuramo nkajya kuryama aya masaha urabizi ko ngomba kuba naryama muyo none urifata ukavuga ngo iki kibazo ni cy'umugore n'umugabo gusa urabona nge ntangaruka byangizeho kandi muyo wibuka ko twaba turi umuryango ngo umugomba ari gukemura ikibazo mwenyine ariko kandi ntago wabyiboneye n'amaso yawe ntiwabyiboneye ntago wabyiboneye ako Esther Esther wambabare yapfa gukaza utukaguha ibibazo dufite nawe ukaduha ibisubizo byabyo rwose ikibazo tukagikemura amahoro ikibazo mufite nakimenye kugikemura nabimenye uko mugikemura turagikemura gutesera niba ikibazo icyo kibando Rulinda mfite ngwino nyine nkikuhondaguze ariko se kane wowe ntabwo wabyiboneye n'amaso yawe ntiwabibonye ariko site ubu koko ni iki wamburanye gituma ujya kwirirwa mu bandi bagabo koko ni iki Esther wambabare wakabyara wambabariye rwose ugafungura uyu muryango ukambara dufite ibibazo dushaka kukubaza nawe kandi ufite ibisubizo byabyo rwose ikibazo tukagikemura amahoro wambabare ukaza koko kane wikwirirwa wirushya Rulinda n'umugabo wanjye igisubizo afite ndakizi ngo Rulinda n'umugabo wanjye ndamuzi icyo nje ni n'umugabo wawe cyangwa n'umwe mu bagabo bawe nese Esther icyo gisubizo ufite ni ikihera ni iki cyo kibanda afite ngwino nyine ngikubonjesha wowe wumva ukuntu kimera ngwino ubundi muyo ubwo si ibintu ni wowe uri no kubitera waciye make icyo kibanda ukagenda ukakivugunya hariya ukaze tugakemura ikibazo mu mahoro koko ko n'ubundi nukomeje gufata iki kibanda atari busohoke hano urabona Esther yafungura n'urugo rubando muri saro wenyine
Meze neza. Bose ntako meze neza gahinda n'ubwo nibyo mfite gusa. Birumvikana Nadine. Gusa nyine ni ubuzima ugomba kubyakira ukihangana. Ndibuka nanjye kera nkiri umwana narabuze ababyeyi ubwo icyo gihe nta nubwo nari nzi kubura ababyeyi cyari cyo urumva nari umwana nyine ndibuka tanti wanjye nimara kubura ababyeyi bombi yaraje arantwara nyine ajya kundera gusa uwo mutante wanjye yari umunyamahane cyane ku buryo nagira garnya nakora gakosa akankubita akanyafu urumva rero icyo gihe nahitaga ngira umujinya mwinshi nkawutura umuhanda nkirukanka mvugane ngo ngiye gushakisha mama wanjye ya none utanti nawe akanyirukaho nyine nakibuka nkasanga andi inyuma namureba mu maso nkabona ari kurira se kubera ko nari umwana nyine nkibaza se yararizwa n'iki kerero nahitaga ntekerezaga ko hari kurizwa nuko naba ngiye kumurega ngo batamufunga rero iteka iyo ntekereje ababyeyi banjye cyane cyane mama mpita ntekereza ukuntu nkiri umwana nyine se nirukankaga njya hehe nanirukankaga ngo njye gushakisha umuntu utakibaho utakiri kuri iyi si y'abazima ariko nyine nari umwana nta kintu nari nzi ubwo nyine tante yahitaga nyitambika akampobera cyane ku buryo abantu twahoraga muri ibyo nyine abantu batubonaga icyo gihe bahitaga nabo barira kubera agahinda urumva ni ibintu ntajya nibagirwa mu buzima gusa njya nkumbura mama cyane yabaga baba bakiriho na tante ntago wakumva ibyishimo naba mfite ubu ngubu ariko nadi humura rwose ndahari ku bwawe si byo ntacyo uzambura nange mfite nzagufasha narabikwemere nadi nyine ni ukwihangana ku isi ni uko bigenda nadi ni ukwihangana nyine se kandi dore ugire ujye kuryama amasaha yakuze oke basi ntugire ikibazo ubwo urambwira oke shiri wakangutse ahubwo wakubaza ngo wakangutse urambona aho nyine ko nakangutse
Ako sheri ubwo bawumva nta sono ufite umuntu w'umugabo ureshya gutyo ngana gutyo gutuma umugore mu buriri samura neza ijoro akajya muri saro kurarana na nzaba koze ibangari kubaganiriza. Ako se. Ubundi ugira ubwenge. Se ubase wavuze gahora atakumva. Mvuga iki gahora ariko ni gashaka kumva ubundi. Ndagahisha se. Uyu agahinda afite uri amwana koko. Hello. Aserika nkubaze. Wewe waye muganga w'agahinda kuva ryari? Usigaye uvura abantu bafite agahinda wabitangiye ryari? Mva nkubwiza ukuri rero sheri, uri amukobwa agomba kumvira mu rugo. Agomba kuva hano rwose. Inzira z'ikigendwa. Ntazo nava hano azajya he? Ibyo se birandeba. Uri yasari mwiranga muntu yawe. Eh? Azajya aho yabagari ahagume cyangwa ashaka handa hage? Ariko se sheri uretse kwirengagiza. Ibyo bintu ntago twabivuganye kare. Nadine agomba kuguma hano kugeza igihe azumva merewe neza akabona kugenda. Okay, niba wumva akeneye kuguma hano, niba wumva umufite impuhwe, genda umushakire inzu uyikodeshe ayibemo. Ntabwo ugiye nshaka kubana nawe mu nzimwe. Niba wumva ni byose utabishoboye, nafata inzira ajye kwa nyina wawe. So undi waje ariko ari gushinza abantu ngo nyina yapfuye nk'ari wa wamwishe. Ugende umumushyira murere. Ariko se sheri nkugire nkugenze ni koko. Reba umwana afite agahinda, reba nk'ubu ngo nsanze yigunze wenyine, yabuze ibitotsi byamunaniye kuryama. Noneho nawe waramufashije kugira ngo mwese munanirwe kuryama, kugira ngo umugaragarize ko muri kumwe nawe unaniwe kuryama. Kutampamagaye se ngo tujyane twicarane twese. Ese ubundi uretse no kwirengagiza, ngiye nari kuguma ndyamanye n'umuntu uraranye ibikanzu ibiki, ibyo bintu utangiye ni ibiki? Suvuye ku muntu wambaye agakabutura n'akajipo kagufi wamuzanye mu karyamana. Muzane muryamane ntaribe ngiye ikintu nkubwireka nkubwiza kuri kari urumva nkuvuga no mu izina ryawe ngiye uriya mukobwa agomba kuva hano cyangwa ngiyewe nkahava ibintu nibi biruhitemo ejo atazananyiyici Allahu akbar hakose akwica akwica gute dore noneho sibyo muri imise tuzaba turi kumwe nta kazi fita tuzaba turi kumwe ubaza kwica biheriye he mwana fatanye kuntu mbona muhuje mwana fatanye